basuhuje mwese mwese mbifuriza kugubwa neza mukunda Hot 250 TV yacu yizewe nitwa Isabelle Dusengimana abantu ngiye kuyikaze rero nawe dusanganywe ikaze cyane hanyuma rero abantu bagiye kureba video bwa mbere kuri iyi channel muri abantu bagaciro cyane mbahaye amashyi cyane uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo bundi watekamo agatogo agatogo karyoshye kameze neza cyane kandi kuzi intungamubiri dukoresheje imyumbati waruzi ko imyumbati wayikoramo agatogo karyoha yego nibyo tugiye gutangira tubitegura ushobora kuba wenda rubizi cyangwa se ukaba utarubizi ukumva ko bitaba ariko bibaho kandi ni ifunguro ryiza cyane riba rikize ku ntungamubiri zitandukanye ikaze rero ndabereka bimwe dutangirana cyangwa se bimwe mu bikoresho dukenera kugira ngo duteke iri funguro rimeze neza cyane tuze kurushaho kuryoherwa ikaze turaza gukenera inyanya zihiye zimeze neza turakenera kandi poivro dukenera igitunguru turakenera seleri zimeze neza cyane turi buze gukenera inyama zo mu nda yego inyama zo mu nda rero ugomba kuzitunganya ugitondeye kuzironga inshuro nyinshi warangiza ukazikatamo uduce duto duto yego turakenera n'imyumbati ari nayo tugiye guheraho dutangira tuyikata imyumbati rero ukuntu itegurwa twayiraje mu mazi nk'uko mubibona imyumbati yaraye mu mazi imyumbati y'imiribwa myiza imeze cyane twayikuye tuyiraza mu mazi kandi mu mazi menshi ubona ayirengeye rero turakurikizaho kuyironga imyumbati tugiye guteka muri ubu buryo turayironga inshuro ebyiri iyi ni inshuro ya mbere tumaze kuyironga turayikura muri aya mazi hanyuma tuyikate ya myumbati yo tumaze kuyikata n'ubundi turongera tukayironga mu mazi menshi yego imyumbati mwabonye ko twamaze kuyitunganya twagiye dukata duto duto turakurikizaho gukata n'ibindi bikoresho tugende dukata duto duto hanyuma dukate na poivro poivro nayo turakata duto duto dukate n'igitunguru cy'umutuku genda dukata duto duto maze kugikata uko twabyifuzaga bashyira kuri ya sahane hanyuma dukate inyanya genda dukatamo duto duto inyanya nazo tumaze kuzikata hanyuma turakurikizaho ibindi turacana umuriro hanyuma dukurikizaho gushyiramo amavuta yo gutekesha make tureke amavuta abanze ashye amavuta yahiye dushyiramo inyama zirivanga tugenda duhindura gutyo turakondura rero urebe ko y'amazi yagabanutsemo yego hanyuma dushyiremo igitunguru seleri puwavuro
byose turabishyiramo ubundi tuvange. Turashyiramo umunyu. Tuvange ntabwo dutegereza ko rishya, turahita dushyiramo inyanya. Turavanga rero dukore uruvange. Turapfundura ubona ko hajemo umusosi, hanyuma dushyiremo ya myumbati. Dukoresheje akamamiyo turavanga kugira ngo ibirungo byose bifate kuri ya myumbati dutetse. Tumaze kubona uru ruvange turakurikizaho gushyiramo amazi ari buze guhisha iyi myumbati, hanyuma dupfundikire tureke ibire ndetse binashye. Turagaruka tuje kureba ko byahiye. Byamaze gutungana, urabona ko ku meza rwose birasa neza cyane rwose. Karibu karibu ku meza twumve uko bimeze. Yego, gahunda rero ni ya yindi gahunda, ni ukurya iminwa turya neza ka gatogo k'imyumbati twateguye. Karibu. Biba bihumura bisa neza. Ku muntu rwose ukunda imyumbati cyangwa se umuntu utaba usanzwe ayikunda, uzayiteke muri ubu buryo, uzambwira uburyo wumvise bimeze. Uzambwira uko wumvise bimeze rwose. Maniwa kumashimira mwese twabanye muri iyi gahunda, tuzasubira mu kiganiro cy'ubutaha. Nitwa Isabelle Dusengimana. Bye bye. Munsi mwiza.